Mbasoze mbifuriza kugira ibihe byiza kuri mwebwe mukomeza gukurikira amakuru yo kwibara TV mbabwira ngo mukande kuri subscribe kugira ngo mujye mubona amakuru yose tubategurira gatanu kuri gatanu uko biba bimeze n'amakuru n'undi agaruka mu gihugu cya Kongo amakuru agaruka muri M23 amakuru agaruka mu ntambara ihanganishije igihugu cya Kongo cyangwa se ihanganishije FRDC n'umutwe wa M23 ndetse n'abandi bose bari komeza bafasha igihugu cya Kongo mu kurwana intambara iri mu gihugu cya Kongo reka mbahereze ikaze rero ni ku isaha y'umugoroba ni ku isaha yo kugica munsi twamaze kugera mu isaha y'umugoroba mu karere k'Ibiyaga Bigari n'intambara n'ubundi ni kintu gitunguranye nje kubabwira namaze kubabwira inkuru iri kuvuga yuko abatuvuga na FARDC yamaze kuba yakazana abasirikare baturutse mu gihugu cya South Africa abasirikare bakomeye cyane abasirikare bazobere ibintu by'intambara n'abasirikare kandi baje gukora ikintu bita gushyira iherezo gushyira akadomo kuri M23 nikeje nagiye babwira inkuru tubahereza inkuru kandi zigenda zigaruka ku bintu bitandukanye gusa uyu munsi inkuru zo tugenda tubabwira ni zigenda zigaragaza amakuru ya update cyangwa se amakuru yagezweho mu gihugu cya Congo kuri ubu andamara kumenyesha ko ubutuvugana tujyuganira ku bintu bibiri byonyine turaganira ku kintu kitwa abasirikare bari kuvuga yuko ari M23 bamaze kuba bahira mu modoka ubu tuvugana none muri uyu mugoroba wa 22 ukwezi kwa kabiri umwaka wa 2024 none kandi ndaza gute tugaruka gatoya ku basirikare bavuye mu gihugu cya South Africa tubaganiraho gatoya cyane ubundi tuzi twikomereza n'amakuru yacu kwibara TV nkubwira ngo niba rugambira banye natwe urakanda kuri subscribe kugira ngo ugikomeze ubone amakuru yose tugutegurira gatanu kuri gatanu uko tuba twategurira twakwegeranyirije mu gihugu cya South Africa tubashe kugira tugenda tukubwira n'ibitangazamakuru bitandukanye ukuntu babyifashe tukubwira amakuru yabo ukuntu byifashe mu gihugu cya Congo ni igihugu cyose icyari cyose cyaba icyo mu Burayi cyaba icyo muri Afurika cyose kigerageje gukora ikintu bita ubufasha cyangwa se gutera inkunga igihugu cya Congo ayo makuru tuyaguhereze neza cyane kuri tanu kuri gatanu munyemere rero bite twanzika tuze duhere kuri iyi nkuru iri kuvuga yuko M23 tuvugana yamaze guhomba abasirikare benshi batagira umubare uti byagenze bite n'abasirikare ba M23 bari kwerekeza muri Rwanda nk'uko bitangaza makuru mu gace bivuga bamaze kwerekeza yuko ubu tuvugana bamaze kuba bahiri mu modoka iri kwerekeza mu gace ka Rwindi bari kumwe n'abasirikare kandi batari kutangarizwa umubare kugeza ubu gusa kugeza ubu amakuru ari gutangazwa n'ibitangaza bakuru by'umuri gihugu cya Kongo navuga ko yamaze kuba yabona abasirikare benshi cyane batari kugira umubare bije bihura kandi nuko ubu tuvugana M23 kuri uyu munsi yamaze kuba yagabwa ibitero na FARDC nubwo bitaratangazwa ngo ese abasirikare bamaze gupfa ni bangahe gusa uyu munsi nuko taza gukunda ngo nze kubahereza ikintu bita amafoto ngiye kubahereza amafoto agaragaza amakuru yose yose uko yakabaye amakuru agaragaza amafoto yaba M23 bose bari kuba bakwica nuko bimeze nakubwira rero ngo ubutuvugana amakuru yose yizewe nuko ubu M23 bashiriye muri imodoka yari kwerekeza mu gace ka Rwindi ni impanuka n'ubundi ibaye itewe no muriro cyangwa se nakubwira ko na ni impanuka kuri FRDC ariko none nkakubwira ko hari ibibazo bikomeye cyane kuri M23 kubera ko nawe giye ko buri munsi FRDC iri kugerageza kurwana muri gahunda ya operasiyo iri kurwana mu buryo bwo gufukura ambushi hanyuma gahita ifata aba M23 ugasanga bamaze kwica benshi iyi modoka ndakumenyesha ko mu gihe kitarenze amasaha 4 cyangwa 5 n'ibitano kunndaza kubikubwira mu gitondo cyakare cyake ndabona kuba nabikubwenda kugira ngo iyi modoka yahiriye muri Rwindi ese iyi modoka irimo aba M23 bangahe gusa amakuru hari amakuru dukesha ibitangaza makuru byacu twizeye mu gihugu cya Kongo na amakuru avuga ko ubutuvugana yamaze kuba yagomba abasirikare benshi cyane baba M23 ndetse kandi bashore na nyina abasirikare bari bikuvuga yuko ngo baturutse mu gihugu cya Uganda bazanywe na M23 ese muraza gutekereza abasirikare ba M23 abasirikare ba Uganda baba bari gutekereza iki baba bari gupanga iki ese abasirikare bahurira kuki ibyo namwe musigire mwe baza icyo kibazo gusa muzi gutamwihuza nuko ubutuvugana umugabo bita Kaine Rugaba w'igihugu cya Uganda aherutse mu gihugu cya Congo mwibwe ko uyu mugabo aherutse kujya kugira uruzi ku gihugu cya Uganda hanyuma kandi abantu bagasigara batekereza ngo ese ubu byagenze gute n'iki kiri mu gihugu cya Congo ese Kaine Rugaba yaba ari gira uruzi ku gihugu cya Congo agamije iki ubwo ari byo muzi kubihuza gusa nkubwira ko abasirikare bahuye n'uruva gusenya muri uyu mugoroba ku kintu gitangiye gitunguranye cyane akubera ko FRDC yari yamaze gutekereza ko kuva mu gitondo cyose byagorana kugira ngo irangize ntaba FRDC naba M23 imaze kwica ubu tuvugana rero iyi modoka nk'uko muri kubyirebera nk'uko muri kubihereza amaso iyo ni imodoka yari kwerekeza mu gace ka Rwindi ubu tuvugana tayari yamaze kuba yatwikwa na FRDC aba M23 bwo reka tubabwire ngo bye bye atubwire aba Uganda bari muri imodoka tubabwire ngo bye bye bakoze ikosa ryo kwifatanya n'umwanzi w'igihugu cya Congo nkumenyesha ko ubu tuvugana igihugu cya Congo umuntu wese ugerageje kuba yakwifatanya n'igihugu cya Kongo murabizi ibintu kisekedi amukorera ndaza kubahereza urugero ko bancashuru bagiye baturuka mu bihugu bya Romania bagiye baturuka mu bihugu bitandukanye biturutse bije gutera inkunga igihugu cya umutwe wa M23 sorry agusa kisekedi mu bwenge n'ubuhanga n'uwo narerwanye afite bwo gutegura intambara ndakumenyesha ko tuvugana ntago wamwihishamo kabiri ataramara kukuvumbura tuvugana rero M23 mumfashe ubwo tubarira imbere ngo aheze ni mwijuru akura abanga bari bari muri iyi modoka tubabwire ngo bye bye mwakoze ikintu bita gukora amahitamo nabi bad chance bad chosen ubwo mwanze guhitamo nabi tuvugana muri mugoroba
izuba ubwo M23 babwira ngo seriyo tutubakurira ingofero neza cyane niyo mpamvu nkubwira ngo anshingiye ku bintu bigenda biba cyangwa se anshingiye ku ntambara uko nihagaze ku murongo rugamba haba iyo uyu munsi cyangwa se haba niya ryari ngenda kumenyesha ko butuvugana intambara ifite amahirwe menshi yuko M23 igomba gutsindwa ndetse bikomeye cyane mbikubwira anshingiye kuba kandi uyu munsi butuvugana umugabo bita South Africa ni president buri ninde ni president Cyril Ramaphosa uyu mugabo murabizi ko bwaheruka mu gihugu cy'u Rwanda kwibuka ku nshuro 30 genocide yakorewe abatutsi niba mwibuka speech yavugiye mu gihugu cy'u Rwanda yamaze gutangaza avuga ati ngiyewe president Cyril Ramaphosa namaze gutekereza ko namaze no gufata umwanzuro ko tayari nzatire inkunga igihugu cya Kongo ahangaha bari bamaze gupanga gahunda n'umugambi mwiza cyane wo kuba batera inkunga igihugu cya Kongo gusa igihugu cya Kongo kigavuga ko cyamaze gushora amafaranga menshi mu bigendanye n'uburyo bwo kuba bagura drone zikomeye ane muri kugura drone bishye amafaranga agera ku madorari 500 nayo kisekidesi nyavuga ko agiye kuba yashyira muri ntambara gusa ntago twebwe kubaheza tubwira ngo isa 500 ajya kugura drone gusa we yavuze ko aya 500 neza ajya koreshwa mu kugura haba drone haba mu kugura abacashuro ibindi bikoresho byose bitandukanye byo mu gihugu cya Kongo ubwo abangaba rero ndakumenyesha ko ubwo 500 igihugu cya South Africa ntimuzatungurwe no kumva acyamaze kuba cyakoreza ibitwaro bikomeye cyane ku munavuga bati twebwe turabihereye nk'igihugu cya South Africa twebwe twifite mu bintu by'intwaro by'intambara imodoka ati twebwe turabahereye cyane cyane imenye ko cyo kuri umugoroba iyo nkunda tigeze nayo babwiye ubwo abantu batamaze kuyimenya neza ku buryo burambuye musubire ku nkuru yabanjirije ingi mugende menye ngo ukubyifashe gute guse inkuru ngo hereza ni inkuru ivuga ko abutere South Africa amaze kohereza ikintu bita special force y'abagabo bakomeye cyane bari kumwe n'indege y'intambara y'akajugujugu ikomeye cyane ubwo ejo bundi ntimuzatungurwe no kumva igihuha M23 yamaze kuvuga ngo indege guturuka muri South Africa tayari tukamaze kuba twa imana ibyo ngibyo ntibazabatere ubwoba nakubwira ngo ubwo rero uzumva imbonda cyangwa se indege M23 yigamba kuba ya imana ndakumenyesha ngo ibyo ngibyo ntibizakuyobye kubera ko ngiye kwibara TV aduhari kugira ngo tubahereze ukuri gatanu kuri biba byifashe nakubwira ngo rero amakuru yo nubundi tuyabahereze neza cyane gatanu kuri gatanu tuvugana yamaze kuba yakakira indege kajugujugu karundure nizo kajugujugu kabutindi iyi kajugujugu mwibuke ko iraza kuza yihuza na drone sukoye iraza na Sukhoi CH4 iri mu gihugu cya Kongo nizinga ni drone ni Sukhoi zigera kurenye iyo ngiri huye na drone CH4 iri yavuye muri gihugu cya China ubwo no kuvuga ngo ni drone na Sukhoi bitanyeze byose ni bigera kuri 7-8 biraza gutabihura ningiye ubwo no kuvuga ngo kugeza mu kirere cya Kongo bafitemo ibikoresho bigera ku 9 bishyashya bije mu gihe kitarenze amezi 2 ibyo biraza gutabihura kandi nanone nuko ubutuvuga ni gihugu cya Kongo bari kuvuga yuko abagiye ku munsi mike cyane itarenze ukwezi abagomba gutango batu bazana igihugu cya Kongo bajya mu gihugu cya Kongo bakazana ikintu bita drone bamaze kwemerera zigera kuri 12 ndanokubwira ko kandi mu misi ya mike y'umugabo bita Fikisekedi wa Kongo aherutse mu gihugu cya South Africa abantu benshi bahoze bandika ngo ese ngo kwibara TV ni mutubwire uyu mugabo yagiye mu gihugu cya South Africa kureba iki ese uyu mugabo yagiye kuganira iki na Cyril Ramaphosa ahangaho ikintu ugomba gukoresha ubwenge ugatekereza ngo president Kisekedi w'igihugu cya Kongo ntabwo ajya agirana umubano n'umuntu wese udashaka kumutira inkunga cyangwa se n'umuntu wese udashaka kuba yamara yahagarika intambara mu gihugu cya Kongo ubwo rero ahantu uzumva hose Kisekedi yagiye amurabizi nk'ejo bundi wenda nabyo tuzabigarukaho tubira barambure cyane amurabizi imisi yashize Kisekedi yahawe umudari na president w'igihugu cya Chad uyu mudari cyangwa se kugushimwa kwa Kisekedi na Chad uyu mubano ufitanye n'iki ubwo ntuzatungurwe no kumva wumvise inkuru ivuga yuko igihugu cya Chad cyamaze kuba cyakorereza abasirikare mu gihugu cya Kongo ibyo ntibizagutungura cyane kubera ko mbana guhereza amakuru yose agerageza kuba yagira rolasiyo cyangwa se yagira uguhuza kwa FRDC cyangwa se kw'igihugu cya Kongo n'ibindi bihugu runaka Kisekedi ari kugerageza gukora ikintu bita kwitwerereza amahanga no gukora ikintu bita gukora ubushakashatsi ndetse no kwihuza n'ibindi bihugu bitandukanye ubwo n'igihugu cyose azajyamo we uyitegereza ngo ese aba bagabo baraza kuganira kuki kubera iki ndaza kuguha urugero mu mukeniro gabaheruka mu gihugu cya Kongo abasinyanye amasezerano agendanye no gufashanya mu buryo bwa gisirikare murabizi ko n'igihugu gifite intambara niba bamegeranye bigendanye n'ufatanye mu gihugu cya gisirikare icyamere bati bakora bati batangira gukora ikintu bita kuguhereza ikintu bita ubufasha mu ntambara cyangwa se kugufasha mu ntambara urimo ururwana niyo mpamvu mu gihugu cya Uganda abasirikare nubwo wenda baje bapfa ariko ndakumenyesha ko tuvugana bahise hari abasirikare bamaze kuba bakiyunga kuri mu 2023 abasirikare rero nibo ubwo baguye muri intambara baguye muri imodoka yatwitswe kuri mugoroba n'ingabo za FRDC ubwo rero tuvuge ngo aba M23 sorry rwose kuri uyu mugoroba turabwiye ngo mwihangane ariko twabwira ngo ikiza mwahitamo mwakora amahitamo meza mu ndi mugahitamo reba ahantu muhungira mu gihe tutazi mugahitamo mushaka aho mujya akubera ko bitabaye ibyo FRDC yamaze kubafatira imyanzuro Sadiq yamaze kubafatira imyanzuro Wazalendo nayo imyanzuro nuko nanone kandi mbonera kureza mu gihugu cy'u Burundi numva nzakora inkuru nyibagarukiraho mbonera kureba mu gihugu cy'u Burundi mbabwire ikintu bita operation bameze iminsi bakora mbabwire ikintu bita inama bameze iminsi bakora nkubwira ko umugabo bita Evariste ndashimye mu gihugu cy'u Burundi
murabizi n'igihugu cya Kongo ni incuti magara nonsige ikintu cyatera nta kintu kishobora gukira givuye mu gihugu cy'u Burundi ngo gitire mu gihugu cya Kongo ubwo no kuvuga abagabo babanye neza cyane kugendanye no gutanga guhana intwaro kugendanye no guhana abasirikare bo babikora neza cyane ruzungu niyo mpamvu mvomba ngo imbonera kure cyangwa se wazarendo n'abandi bose batandukanye bose iri kuringa ku gihugu cya Kongo gihituteranyaho n'abantu bita imbonera kure zo mu gihugu cy'u Burundi n'inkubwire abasirikare bavuye mu gihugu cy'urunaka ujye uhitutekereza ko ntago bafata abasirikare boroheje ngo babireze mu gihugu mu ntambara ahantu rukomeye cyane cyangwa se ngumve ngo Kenya cyangwa se Burundi cyangwa se n'ikindi gihugu cyohereje abasirikare muri kivu y'amajyaruguru ngo usange ngo bahereze ba basirikare batuye cyane bohereze abasirikare bizewe cyane bazi gukora ikintu bita intambara ngayo nguko narinje kwabwira rero ko butuvugana ayo 23 ibuze abasirikare baguye mu mirimo modoka yamaze gutwikwa n'ibisirikare bya FRDC reka mbabwire mu komeza kugira umugore mwiza cyane ubundi amakuru ndakomeza nyabahereza 5 kuri 5 nta update ishobora kubana ngo ndare ntayibabwiye reka mbabwire mu komeza kugira ibihe byiza amakuru ndacyareba nta makuru bungereho ngo ndare ntayibabwiye mu komeza kugira umugore mwiza.